mwiriweho neza mbanje kubashimira uburyo mudahwema kutwereka ko mudukunda mukora subscribe ndetse nayo niba uri mushyashya utarakora subscribe uyu ni wo mwanya wo kugira ngo ukore subscribe maze buri video yose dusize hanze ujye uba mu bambere bayibona ndetse banayisharinga inshuti zabo muri iki kinyejana cya 2021 turimo isiri ku muvuduko uhambaye cyane ho abahanga bose byabacanze uburyo isiri kwirukanka cyane ku bijyanye na internet ese wari uzi ko kuri telefone yawe ushobora kubona internet yihuta cyane nta mafaranga utanze wowe icyo usabwa gusa ni ukureba ino video paki irangiye maze nawe ukikoreshereza internet y'ubuntu MTN Airtel ibyo ntago bikiri ngombwa kuko icyo ngiye kukwereka hano ni code ushyira muri phone yawe maze ugatangira gukoresha internet y'umuntu itari unlimited cyangwa itari na VPN ni naca internet ya phone yawe baba barayikoranye icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo buri video yose dusize hanze ujye wa mu bambere bayibona ndetse banayisharinga inshuti zabo ni mu kanya gatoya nyuma yo kwamamaza ese waba ushaka kuba umupartner wa YouTube program ugakorana na YouTube maze ugatangira gukorera amafaranga wiyicara iwawe mu rugo dufite service dutanga ku kiranguzo nka YouTube subscribers YouTube watch time Instagram naho twarahakandagiye kuko aba followers tuba guhera makeya cyane tukatanga na services za Facebook page aba followers n'ama like n'ama comment ni ku kiranguzo ese waba ushaka gukora amandazi meza byoshye nka business maze umuntu wese uyariyeho akajya agenda kwirahira izo nomero ziri muri screen ntizigucike maze nawe ugendane n'ibigezweho nizere ko amaze gukora kuri subscribe maze tukaba tugiye gutangira icyatuzanye icyo usabwa ni ugukurikira video paka irangiye kugira ngo hataza kugira ahantu bicangira kandi bigeze naho bigucangira nomero yanjye iri muri screen wampamagara cyangwa ukanyandikira nagufasha ok w'ikintu urakora uraza ufunge ushyiremo plane mode ushyiremo airplane mode murabona kwigiyemo bluetooth itayifunga data connection n'amasim card yose itayifunga then uze reka tujye nko kuri Facebook turebe ukuntu baratubwira uzi nawe byakora nawe ufunga ugato nawe ushyira ku ndabwe kuri YouTube tuze no kuri YouTube tuze no kuri YouTube murabona ko bari kutubwira no connection cyiza muri video video zabaye download kimwe cyo kwamba ok none ikintu tugiye gukora ni kimwe turaza kuri hano umuntu akora agiye guhamagara kuri kano kaboro ka phone hano umuntu akora agiye guhamagara usabwa gusaba ni ugukurikira wandikamo akanyenyeri urwego akanyenyeri urwego kugira ngo mwakurikiye ushyiremo 4 6 3 urwego akanyenyeri urwego akanyenyeri mbo ntago ari hano uzahingukira numara gushyiramo iramo ibare uzahita uhingukira ahantu hameze gutya hari phone information usage statistics with information ok wowe ikintu uzagira uzaza hano kuri phone information ngira ngo murabibona baguha email za phone current service body default data simwani ukino uzakora uzaho tukora hano kuri mobile radio power ngira ngo mwahabonye mobile radio power hari ibintu bizatangira kujya bigenda byirodinga ngira ngo murabibona hano handitse data service ni wa mwarebye neza yamaze kuba connected ino hejuru ngira ngo murabona ko ama status bar nayo yatangiye gutera ku 2237 byte ira ni internet yo kumuvuduko hejuru tu ok to backing mbo mukurikire paka video irangiye kugira ngo utazagira ahantu ho gucanga uzaza dene reka tuze nko kuri YouTube turebe ko byakunze sibyo tuzaza kuri YouTube turebe ko byakunze ndikubona video ziri kuza ariko ntago nzi niba umuntu yazikoraho zigakinika nanjye no internet n'umuntu yindangiye arambwira ngo mbakorera ka video
Yego tuzaza kuri YouTube kandebe video dukina bibutsa kino ariyo channel nyine mugomba gukora subscribe ya Shine TV ngira ngo murayibona ewana uwa umfashije bishoboka reka tuze nko kuri ino video turebe ibyari byo Yes guys ngira ngo mwabibonye kwino ari internet nziza cyane warangira mugenzi wawe maze mukaryoherwa na internet y'ubuntu. Yes guys kwibutsa gukora subscribe kuri ino channel kugira ngo mbashe kuba nabaha ibintu byiza bigezweho byabafasha mu buzima bwanyu tu. Thank you, I love you.